ndishimye ko duhuye abafaransa baravuga ngo l'homme propose et Dieu dispose impamvu zo kutaboneka zaba nyinshi arije nemera ko nzataga nk'inyigisho nkumva ngize ubwoba kuko ari igihe umuntu bitamukundira kandi nda ari ku munota wa nyuma nishimiye ikaze mu mpaye rero Louis Marie n'abandi bavandimwe mwese nk'uko munsabiye umugisha muti rwose roho mutagatifu atwibwirire que le Saint-Esprit puisse parler à travers moi. Moi, je suis rien, rien, rien du tout. Un simple pécheur. Ariko wenda, ubwari njyewe le sol yaguyeho, mu padri bose bari ku isi kugira ngo uyu mugoroba abe ari njye ugira icyo mvuga. Reka nanjye nemere mbima igikoresho cy'Imana maze igira icyo yibwirira umuryango wayo. Uyu munsi rero nkuko mwabiteganyije nkuko tubimazemo iminsi muri mu busoza umwiherero wari ufite teme igira iti ubuyobe n'amakoraniro ya shitani ni muri rusange iyo teme yose batangiye bavuga bati icyo tugamije intego ya fraternite kubaho guhamya ukwemera guhamya no kubaho mu kwemera icyo tugamije kandi muri uyu mwiherero kwari kumenya ubuyobe n'amakoraniro ya shitani ndibuze kuyagarukaho batse turi bande twe tufashe uyu mwanya ngo twiherere umuryango ugamije wogeza butumwa rishya kuvugurura ukwemera no gukizwa ibikomere nk'uko yabigarutseho kwa mbere rero mu matsinda atandukanye bitewe n'aho abantu batuye twavuze kubaho mu kwemera nge ninjye wavuze ku gice kino mvuga no kwihuzagurika n'ijarajara kwa kabiri twavuze ku kwemera n'ubuhakanyi ngo bizaza mu mayeri ni yikira mara yavugiye kibeho hari undi muvandimwe bidusangije kwa gatatu twavuze urukundo rw'Imana na mugenzi wawe uyobe ni nzangano kwa kane amasekuru zose anyitumuhire twavuze kuyobe bw'uruhererekane kigiye navuze nagarutse no ku ma erezi yabayeho ariko agenda agaruka shitani ntigisinzira nkuko noze mbiganira n'umuvandimwe kwa gatanu rero twavuze inzira y'umusaraba mu buzima bwo kubohoka ubwoba uyu munsi rero ari naho turi gusoza turavuga kubuhuka ubuyobe ni nka recapitulation ni nko guhuza ibyavuzwe byose ariko se ndindeho guhuza ibyo biganiro byose byari biryoshye kandi byatugiriye akamaro mbere yuko rero ntangira nagira ngo mvuge twibukiranye indangakwemera uri indangakwemera uko tuyivuga irimo ibyiciro bibiri hari symbole des apôtres ni ngufiya iyi tuvuga mu ishapure tuvuga ngo ndemera Imana Data nemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi ingufiya niyo yitwa intumwa symbole des apôtres ariko mu nama ya Niseya bara inonosoye bongeramo andi magambo yarajyanye no kwemera cyane cyane iyo konsili yavuze ku bya Kristo bityo iba ndende isembarero yitwa Nice Constantinople iyo rero niyo kenshi turirimba mu misa niyo twita indende ntabwo ndibivuge mu kinyarwanda no mu kirundi no mu gifaransa ndagira ngo nyivuge muri buri gifaransa gusa kugira ngo tumenye isundi twemeriye ntabwo ndi wikomanteho cyane kuko safe un cours uko nayo babwiye abo twari kumwe y'amasaha 45 bibitewe naho muyigiye muri Grand Seminaire bashobora no kwiga amasaha 180
niyo mpamvu rero mu minota ibiri nta batu tuba tuyize ngo tuyirangize ariko byibuze tuyibukiranye twumve uburyohe bwayo reka nyisome Je crois en un seul Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, de l'univers visible et invisible. Je crois en un seul Seigneur, Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, né du Père avant tous les siècles. Il est Dieu né de Dieu, lumière né de la lumière, vrai Dieu né du vrai Dieu, engendré non pas créé, consubstantiel au Père. Et par lui tout a été fait. Pour nous les hommes, pour notre salut, il descendit du ciel. Par l'Esprit Saint, il a pris chair de la Vierge Marie et s'est fait homme. Crucifié pour nous sous Ponce Pilate, il souffrit sa passion et fut mis au tombeau. Il résista le troisième jour, conformément aux Écritures, et il monta au ciel. Il est assis à la droite du Père. Il reviendra dans la gloire pour juger les vivants et les morts. Et son règne n'aura pas de fin. Je crois à l'Esprit Saint qui est Seigneur et qui donne la vie. Il procède du Père et du Fils. Avec le Père et le Fils, il reçoit même adoration et même gloire. Il a parlé par les prophètes. Je crois à l'Église, une sainte catholique et apostolique. Je reconnais le baptême pour le pardon des péchés. J'attends la résurrection des morts et la vie du monde à venir. Amen. Umwihanganire ku isomo mu gifaransa yenda sinayikomanseho cyane ariko iriya ni indangakwemera yacu ariya ni amahame twemera ariya niyo twagombye kwemarara tukavuga tuti dufite abisore bajyaga bavuga ngo dufite imana ngo mbega ihanga rikomeye rifite imana irigenga twagombye kuvuga tuti dufite icyo twemera gikomeye ushatse kukinyura ku ruhande ntabwo tuzamurwanya kweza bitubuza ariko tuzavuga ko yayobye tumwubahe kuko Yesu yadutegetse gukunda ariko kandi tube fier yuko kwemera kwacu ukwemera ari uko nge ngufata ari cyo bita mu gifaransa les forces cognitives imbaraga z'ubumenyi zawe zose zikurimo ukemera n'izo mbaraga zose ikintu ukagikomeraho ku buryo wanagipfira nk'uko abenshi mu batagatifu bo mu ntangiriro za kiliziya bapfiriye ukwemera ukageraho ntacyo mukiburanaho icyo kintu urakemera gutyo Il faut être fier de notre foi. Nous avons vu que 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 mirongo itatu na kabiri rimwe kugera kuri cumi na kane iyo mu kamisiri mu kirundi ni ihunguka reka musome mu kirundi nubwo kenshi nsobanura nyine mu kinyarwanda ishengero ribonye ko Musa yatevye kumanuka ava ku musozi abantu bakoranira iruhande ya Aroni bamubwira bati haguruka udukorera imana igendera imbere yacu kuko wa mugabo Musa yadukuye mu gihugu cya Misiri ntituzi byamushikiye Aroni arababwira ati nimwambura amahereni y'inzahabu ari ku matwi y'abagore banyu y'abahungu banyu n'abakobwa banyu muyanzanire abantu bose bambura amahereni y'inzahabu yari ku matwi yabo bayazanira Aroni nawe arayakira arayashongesha ayakoramwo igishusho cy'ishuri akoresheje intwero bavuga rero bati ngiye imana yawe Isirayeli niyagukuye mu gihugu cya Misiri Aroni yabibonye yubaka uruhimbi imbere yacu
hanyuma Ron arasemerera avuga ati ejo ni munsi mukuru w'umukama bukeye bavyuka mu gitondo kare bahereza inkuka kandi bazana amashikanwa y'amahoro abantu baricara kugira ngo barye bongere banywe hanyuma barahaguruka baratamba umukama abwira Musa ati hoga imanuka kuko abantu bakuye mu gihugu cya Misiri bayovye ntibatevye guta inzira nari nabategetse bicura igisho cy'ishuri mu cuma gishonjesheje baragipfukamira bagihereza imbagwa bavuga bati ngiyi Imana yawe Isirayeli yagukuye mu gihugu cya Misiri umukama yongera abwira Musa ati naravye abo bantu mbone ko ari abantu b'intagondwa ubu rero reka ishavu ryanje ribarurumbire ko ndabahonye meze nawe ndakugira igihugu kinini hanyuma Musa aratakamba imbere y'umukama Imana yiwe avuga ati ni kuki ga mukama ishavu ryawe ryorurumbira ku bantu bawe wakuye mu gihugu cya Misiri ukabakuza y'ubasha buhambaye n'ukuboko gukomeye ni kuki abanyamisiri bohava bavuga bati yabimuye kugira ngo abagirire nabi kugira ngo abicire mu misozi kugira ngo abazimanganye kuri iyi si tsinda uburakari bw'ishavu ryawe ureke kugirira nabi abantu bawe ibyo ni ijambo ry'Imana ishimye Imana tugera twitana ba mwana nabo twita abayobye n'abayobye iri jambo ry'Imana riratwibutsa ukuntu natwe muri iyi minsi hari ubuyobe uriya muryango w'Imana wari ukiri mu rugendo niwo waririmbye indirimbo z'ibyishimo muri Zaburi 136 ivuga ngo nihasingizwe Uhoraho kuko ari umugwaneza yasingiza Imana isumba byose nidushimire umutegetsi wabateyetsi koko rukundo rwe ruhoraho iteka iyo ni indirimbo baririmbye bavuye mu Misiri babonye ukuntu Imana bakoreye igitangaza none uyu munsi bakiri muri ubwo butayu nibo bavuze ngo Musa aratevye mugabo ntiyagwa yaramaze n'iminsi myinshi batudukorere Imana zo kutugenda imbere bisavuza Nyagasani bisavuza umukambi bibabaza Uhoraho ariko nibyo bidushikira nibyo biri kuba muri iyi minsi abantu bahakana abantu bari mu buyobe ntabwo ari neza pe ko neza te sont défini bo baremeye bati twebwe nusomu les ate c'est fini ariko twe abayobe n'abazi Imana rimwe na rimwe bikabarambira rimwe na rimwe bagashaka kumenya byinshi rimwe na rimwe ugasanga twayobye iri jambo rero nitwe ribwirwa nk'uko abisirayeli nabo bayobye kandi bari bazi Imana je m'excuse bari bazi Imana tugera twitana ba mwana abo twitaho bayobye natwe bakatwita abayobye none n'amaherezo n'ayaki abantu bamwe bavuga bati barayobye abadasenga si jeune Jean cyangwa abagiye kwiga nko mu Burusiya barabizi barakura bakavuga bati warayobye nawe ukavuga uti warayobye ntuzi Imana ninde wayobye ninde utayobye ese inyigisho yo kuvuga ngo turebe ku buyobe irandeba cyangwa irareba abo bayobe nyine ese kuki twe batwita abayobe natwe baravuga bati no reka turebe ibituraba mwebwe musenga amashusho vu katoliki mwarayobye musenga amashusho mufata ishapure mugasenga umugore hari igihe bakubaza neza neza ugatitira wakwishyura iki wasubiza iki
ibisubizo ni byinshi ariko nta kibazo nagisubiza muri uyu mwiherero ngo nyirangize ariko ndavugaho gakeye ntabwo dusenga amashusho ntabwo dusenga umugore nabukemane tumusenga ni ukumenya gusobanura uko kwemera kwawe ukagukunduka kubo kandi kwa fiyeri yako buti ngaho tubwireho gakeye urebye igitabo kimbuka misiri cyangwa ihunguka chapitre 20 dans son chapitre 32 imana yatuje gukora amashusho n'ibindi bisa nabyo ngo ntuzanayikubita imbere ngo tuyite imana ngo ari imana ifuha twazahana muti none padiri ko ariko tubigenza ko dufite ishusho ko dufite sakramenti umukanya turaridamya ko dufite no ariko imana ivuga gutyo yavugaga abayisraeli igisubizo kiri mu isomo tumaze kumva bo iyo bakoraga ishusho bayikubitaga imbere bakavuga bati uhoraho bayisiradore imana yawe yagukuye mu misiri bo ntabwo bafataga ya shusho bavuze ngo ikimasa kitiri ntabwo ishuri ntabwo nzi ukuntu bisoma neza ikimasa kugira ni ikimasa bakavuga ngo wa kimasa we niwe wadukuye mu gihugu cya misiri urumva ko bo bafataga ishusho bakoze bagahita bayihindura imana directement ntabwo twe turafata ishusho y'umubyeyi Bikira Mariya ngo tuvuge ngo imana yanjye ngiriya ntabwo urabwira umwana wawe ngo umwana we yarwaye ngo uvuge ngo shusho nyiriza imana no ahubwo uragenda aho ufite ishusho ya Bikira Mariya ugapfukama ukambaza imana ukavuga ndakora mu Samariya ishusho ikakwibutsa ko imana ibaho ikakwibutsa uwo Bikira Mariya yakoreye uwo Bikira Mariya yatwaye mu nda uwo Bikira Mariya uwo wijyaniye Bikira Mariya mu ijuru ntabwo rero twe dusenga amashusho ahubwo sa nous rappelle yubonye ishusho ya kanaka yubonye ishusho abantu bari gutamba bavutse barishimye yubonye ishusho y'umutagatifu ikuri ituma ukunda imana uko Padre Pio yayikunze ntabwo dusenga ishusho ya Padre Pio no mais quand je regarde Padre Pio binyibutsa umuntu qui était très pieux qui a supplié pour les pécheurs wasabye abakene abanyabyaha wakoze ibitangaza ukavuga uti bya bitangaza winginga imana ya mana winginga nanjye ningize ntabwo rero dusenga Padre Pio ntabwo dusenga ishusho ya Padre Pio c'est ça ukwemera kwawe ukamenya kuguhamya ugigira icyo usubiza abagusaba ukwemera kwawe ntabwo uri umuyobe ariko kandi hari igisubizo cyiza kiri mu ivanjili ya Yohani abonye n'umuvandimwe watwandikiye yongeye yandike n'abandi bayibone Yohani 4:23 kugera kuri 26 hari umuntu ufite Bible cyanashyiraho rwose ijwi akayidusomera Yohani 4:23-26 abantu benshi nabizo bafite biriya ntagatifu moi aussi je l'ai mais pour être ne pas être trop monotone twumve n'ijwi ry'undi muntu Jean 4:23-26 Mais l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont de tels adorateurs que cherche le Père. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie, c'est-à-dire le Christ, doit venir. Lors donc qu'il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Au même instant, ses disciples arrivèrent et ils s'étonnaient de ce qu'il parlait à une femme. Cependant, aucun ne lui dit, que demandez-vous? Ou pourquoi parlez-vous avec elle? Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. C'était jusqu'à 26. Merci beaucoup, merci. Et
Igisubizo rero gikwiye twaha abo bose twakwiha twebwe cyane cyane twagize amahirwe y'umwiherero ni icyo cyo ni ikiganiro Yesu yagiranye na numusanya n'umugore w'umunyasamariya Jean 4 nyine ngo igihe kiregereje ndetse ngiki cyageze maze abasenga by'ukuri bakazasenga n'Imana data umutima utaryarya gusenga Imana n'umutima utaryarya kuko abayisenga batyo aribo Imana yikundira kuba sincere wabeshya abantu bose nanjye padri nababeshya nabeshya abantu bose ko ndi mwiza nambaye ikanzu rwose comme un beau pharisien meze neza ariko nago nabeshya Imana nanjye ubwanjye gusenga Imana rero ni ugusenga Imana n'umutima utaryarya Imana yo nta wayisha il faut être sincère avec toi-même oh c'est beau ba imana ni roho imana si mugenzi wacu ni roho bityo abasenga bajye bayisenga by'ukuri bayowe na roho ituri bugufi nubwo ngo si mugenzi wacu ariko ituri bugufi iradukunda kandi tubamo umugore abwira yezu ati nziko umukiza azaza yati niwe muvugana ngo yezu rero waje kutubwira ibyerekeye imana data ngiki gisubizo w'abantu gusenga Imana by'ukuri ari uriya tongo ni umuyobe ari uri ikizagaragaza ko tutari abayobe nuko tuzasenga Imana mukuri nuko tuzagira ukwemera kuyoboye kudashingiye ku mafaranga kudashingiye ku ndonke kudashingiye kuri kudo condition nkuko ndi bibigaruke reka rero natinze mvuga ku byiciro by'ubuyobe uko nagerageje kuvuga no kubigana ndi mu bandimwe tuvugana na Gerard ibyiciro by'ubuyobe ni byinshi hari abantu bayobye ku buryo bukomeye cyane rwose bakaraguza bagashikisha chez le devant et pour pouvoir trouver du travail ngo baronka kazi et on te dit tu n'as pas d'enfant quand tu connais toi-même que ça arrive que umuntu ata abana bigihagarika bakavuga ngo va chercher un devant ya kumupfumu abantu baratanga amahera menshi rwose bibona niburaya bagatumiza ngo umupfumu en Afrique bakamushakira visa akaza n'ibihu bisa nabi ngo akajya baragurira kugira ngo baronke akazi kugira ngo uronke akazi il suffit de faire la formation il faut étudier ni kugasaba ntagara kujya ku mupfumu ngo kugira ngo azaronke inzu kuronke inzu on connaît le chemin ntabwo byiza na c'est travailler dur durement ariko n'umuntu ukora durement ariko akazumva ko n'inzu yaheshejwe n'umupfumu non birababaje C'est drôle. Je donne un petit témoignage. Et umubyeyi ariko reka nyumvuga abantu bambuje kuvuga amazina ngo yabantu ariko c'est bien ma mère. Et nana moi jambe ati rwose nanga kimwe bivugi. C'est bien ma mère, je suis l'enfant aîné de la famille. Noneho ngiyewe igihe mama yaratwite yarananiwe cyane c'était umwana wa mbere agwana bimugwa nabi kuba afite 3 mois yagiye ahantu ngo bamuvuraga bakeka ko bamuroze mugaba agize inda amezi arindwi basanga atari uburoze ahubwo ari umwana twite aravu nza kuvuka en 9 mois comme les autres mamans noneho hashize iminsi mama samundi mwana ngo hari umupfumu kazi rero arababwira ati rwose kugira ngo azabyare nzamuha umuti buri kwezi kandi agomba kubyara mpari ninaba azapfa ubwo rero mama ku mezi 9 yamushyitse wange nkurikira imukoze amujyana kwa muganga bari kujya kwa muganga bati no bati umupfumu yavuze ko natabahari azapfa bahita bafata imodoka bajya gushaka umupfumu ariko pour kugira ngo Imana itange ukwemera umupfumu yageze 2 heures mama maze kubyara 2 heures après umwana yana yavutse umwana muzima n'iki je vous assure
yari umupfumukazi w'umugore wari wariye amafaranga y'abadamu bose bari abakozi icyo gihe les intellectuels baragurirwa n'umuntu utari intellectuel ariko c'est pour vous dire que ce sont des mensonges ntabwo umupfumu ari ububasha bwo kugira ngo babyare neza icyo gihe mama yese afata kuva icyo gihe ntiyongeye na rimwe gutekereza ko aho bapfumukaze wapfuye urupfu ko ariwo capable de donner naissance non. Il faut être, il faut avoir une foi ferme. Kujamu wapfumu nubu yobe bubi cyane. Icya kabiri nabonye navuze abajarajara. Ukaba uri katolike ariko ukaba ujarajara utemera. Ubagezwe kitwa abahanuzi. Hari abahanuzi qui se propose. Umuhanuzi akakuraba akamenya umubyeyi w'umukire akamenya umugabo wawe akaba yahimba une histoire un peu frais cyangwa se quelque chose qui se vit dans la société akavuga ati uzanyegere ndagufitiye ubutumwa ukamwegera akakubwira ati je vis ton mari dans le songe ashobora kuba ari kuguca inyuma rwose faites attention nyamara najya ngusengera n'ibiki byose cyane cyane abadamu b'abacuruzi nibo bakunda gukora ibyo nzakugira mu butayu kugira ngo imari yawe igende neza wowe urafata urugendo ujya Dubai comme ça nge urajya Dubai ngenda ajya kanyarira je vais sur la montagne iminsi uzomara dans le voyage moi je terminerai ce jour dans le jeûne et l'abstinence kugira ngo uzahinde mu rugendo rw'iwawe pour les riches, la plupart. C'est normal que tu peux aller à Dubaï et retourner en paix. Maintenant, les portes sont ouvertes. Le Saint-Esprit est la chose la mieux partagée. Nous prions en esprit. Au même degré, un prêtre, un laïc, nous fait un privilège kuman. Ah oui, mais moi prêtre, ce n'est pas le privilège kuman, kukurusha wewe laïc. Non. Ufite imana iragukunda ahubwo twafatanye tugasenga ariko nta ufite privilège kumana un ministre ordonné c'est pour le peuple c'est pour l'église ce n'est pas pour son bien ce n'est pas pour l'argent oui uvuze uti koko kuko uyu mwanya fashe yigisha ijambo ry'imana je décide de lui donner ça oui ariko ntabwo on vend les sacrements. Non. Ce n'est pas la vente. Imanira gukunda. Imanira ngunda. Twese turi ku biganza by'Imana tugasaba. Aho bapfumu wa. Ne wazageza n'ejo bivuzeho. Ne vous laissez pas égarer. Gose ntimuzatume babayobya nimukunda Imana. Hani kindi cyateye rero abapfumu bagira de abantu bagutuma umuntu akakubwira ati nubwo imeze gutyo horugira inyatsi bakakwiba wagiye en Chine no ariko nge mfite umuntu wakugirira neza akagenda akavuga ibibazo byawe akaguhuza n'umupfumu umupfumu yakubona ati ndabibona ati ibibazo byawe ufite ati wa mwana wawe urwaye ariko bamaze kumubwira ko tu Non, comme c'est l'homme de Dieu. Il a parlé même mon histoire sans le savoir. Je vous assure, c'était un mensonge, quel mensonge. À Kawanza, qui renseigna, non, Bakaguchina, le jeu, il a hongar. Ne vous laissez pas égarer par Awan. Et un petit témoignage, Nyanganire. Deux secondes. Et ouais, ça va. Un petit témoignage. Hari umukobwa wiga mu université aza kugira ibyago
noneho apfusha ababyeyi ariko warashavuye arwara umutwe udakira noneho yarafite umufiance mufiance aramwanga ariko icyatuma go umutwe udakira ni fiance wa mwanze yarafite n'urugendo rwo kwivuza kuya muri Afrika bisib afite umuvandimwe uwo muvandimwe rero bakashaka visa noneho arambwira ati uzaje kubaza undi mugenzi wiwe aramubwira ati nzagushakira umuntu kiptd aragenda amuzanira umupfumu ariko umukobwa mugenzi wajyaga bashyira abapfumu yarabanzaga akamubwira ibibazo umukobwa byose yagize akavuga toute son histoire none umukobwa yashika imbere y'umupfumu akavuga ati je vois yarakwanze arakanyagwa je vois visa ndakuyibona none atambwira ibyanjye byose ati umupfumu namuhaye 1500 nari mfite imbere n'inyuma ati kuko numvaga byose abizi et pourtant yari yabwiye na mugenzi wiwe aba bahanuzi rero aba bahanuzi bikiso propose nire umuntu kurangira kujya mu bahanuzi kuko uwo muntu c'est lui qui dit toute son histoire à son devant ubuyobe bwa gatatu bugezweho muri iyi minsi ni mouvement millénaire ni mouvement umvari mu jambo millénaire undi ikinyejana kigiye kurangira bwana igihe cya Yesu ku mwaka w'ijana bari bahamiye ku isi yarangiye Edel na Saint Paul le croyance do à la fin du siècle à Kensha bakavuyo birankangaza ko biri ko de siècle sinzi none abazashika kuri la fin de ce siècle ko bizogenda ariko le mouvement millénaire aba ibintu byacitse abantu ati bikira Maria yavuze ari umuntu udazasoma bibiliya utazavuga rozari ariko agomba kumenya ahantu babonekewe sindwanya amabonekerwa ubutumwa baduhaye hagiye kuzaza umwijima biora l'obscurité jamais vu abazaba bashobora gucana urwo rumuri gusa ni nabahesheje de bougie la bénédiction ugarabaye jamais bougie muri demit ubashize imyaka 21 n'ibakizifite simbizi je vous assure nago bizoshika ntimunera amabuye ariko ntibizashika ntibizoshika muribuka muri bible batubwira ko Yozuwe yasenze maze izuba rigahagarara ariko je vous assure ni uburyo bwo kuvuga ntabwo izuba ryigeze rihagarara no ahubwo yuri ku rugamba utune nicyo intego ushaka umunota umwe wo ku rugamba ushaka murabizi namwe majene pas été militaire umunota umwe wo ku rugamba amasasa avuga nuko igihe nta amasasa yabagaho imyamba icicikana yangana n'isaha mu buzima busanzwe ubwo rero yamanitse amaboko ngo babona izuba ryamaze igihe kinini ariko ndakumenyesha ko nta gihe hazabaho umunsi ngo bweye kwira ngo cyangwa se ngo ijoro ryoye kudacya ngo ijoro rizamara amezi atandatu de notre vivant je vous l'assure uyu babeshya gutyo arababeshya bati bikira maze kuba bivuze cyane ntabwo mbizi ariko ibyo nuko shyiramo ubwenge nawe Imana iradukunda Imana iratuzi kandi niyo byashika bizashikira twese buryo ikibazo ni igijuru rikuguyeho wewe wenyine umuntu akagusanga wakakunigura wenyine ariko niba ari ikintu kizashikira isi yose n'y a pas de grand danger kuko iby'Imana yadutegetse gukora biranditse Noir Sir Brother la Bible il n'y a pas de choses très nouvelle à faire peur surtout faire peur nimugatitiza abantu no kora senga igisubizo Saint Augustin gitanze kunda ubundi ukora icyo ushaka emera imana byose birimo ariko nabyacitse ngira nimudahesha buji murapfuye ibiryo muzagura ibyo muzagura icyo gihe no je vous assure ese ubwo ababuddhiste nabo barabizi ko na Imana ibakunda ese abayisilamu bose nabo barabizi ko na
kataramenya n'Imana kwibaho no barabizi ko gukwesha buje umugisha ko na Imana bakunda cyangwa abazacana buje nabo bakatorike gusabana no il faut gutekereza no seulement kwemera mais aussi gutekereza ndumwakanye jambonye Imana nkundi juru nkundi umubyeyi sinahakana ubutumwa bwe ariko no fait pas peur ce serait catastrophique nous byo bikomeye gutera abantu ubwoba Imana ni Imana nziza ni Imana idukunda ni Imana dufite imigambo myiza haga Imana izagu uzacana buji kuko wazishije umugisha no Imana amatara yaka batubwira ni ibikorwa byiza n'urukundo umuntu akabaho mu rwango agahesha buji umugisha ngo azacana gwabaye turagurinde habaho mu rwango hari abadashaka kubabarira buji nziza n'ukubabarira buji nziza n'urukundo buji nziza na mahoro buji nziza n'ukwiyokimana buji nziza ce sont des vertus ce sont des vertus itara ryiza ni vertu na gitara ni muhorana amatara yaka bikira muri ati nimwisubireho ntabwo rabiza muva millenaire gutera abantu ubwoba nono muzabyange isi ntahigiye ninashiri zashira nyirye kigeze nkuko byanditse muri credo ijoro ry'iminsi myinshi ntari zabaho yuhesha buji kubishaka ucane buji mu kiliziya ucane icyifuzo ucane ingeso mbi yakunaniye ariko ngo ni buzi ngiye gucana uko ufite ibikarito bitatu bya buji wawe nono c'est pas d'accord ce n'est pas bien umukatolika kayoba ari umukatolika fervent c'est drôle ibintu nka murabikinisha ariko habaye abantu kibwetere afata abanyarwanda n'abagande abajyana ku musozi abwira ko ngo isi irangiye abonye isi itarangiye arabacanira batutira arabatwika yica abantu batari munsi y'amagana arangije kugira muri Congo ibyo ni ibintu byabayeho anu Uganda vuba millenaire abantu basigaye bacuruza imitungo yabo ngo bagiye mu ijuru arabatwika silver abantu se terrible kyarigira ubwoba none ni muhamye ukwemera nyako ariko kudashingiye kuri utwo tuntu tw'amafutifuti gushingiye ku kwemera kiriziya yigisha ese niki gitavuzwe muri Apocalypse uwo mwijima ko kuzaza muri Apocalypse bien écrit objet de faire peur saint Augustin ati kunda ubundi ukora icyo ushaka la meilleure source pour nourrir notre foi c'est la Bible ikindi rero Padre Pio Maria Vartorta Divine Volonté Précieuse Sainte Brigitte ni byiza amasengesho narayavuze rwose byose bibanzirizwa no kuzirikana Bibiliya gukunda misa rosari biriya bintu tukabyongeraho ariko hari igihe binangaza ko umuntu akunda Précieuse agabwa amasengesho Précieuse arenga tout un livre adashaka gufata une page de la Bible sinja kuvuga ko ari umuyobe no ariko rifoke amenya le fond c'est la parole de Dieu ibindi bigakurikira ntimunera amabuye munyumve neza ntabwo ndi franc-maçon si nkora shitani mais cadre notre foi quand même rwose yari banza ntimuzantera ngo cyangwa ngo nditongera kugutumira nous a blessé non moi je ne vous blesse pas amakorano ya shitani ni ikiciro cya kane ubu hariho amakorano ya shitani ku buryo bukomeye abantu bagenderamo hariyo bita abamoniste moniste urumva arimo ijambo trinite rishavuza benshi iyo tuvuze ngo mana nemera iremo batatu ariko mbote n'umwe gusa data mwana utagatifu ndumu kristu nduwaye yesu uko nasezeranye mbatizwa none ndakomeza kumwemera yaba muniste nka ministre uko nukwango ni Imana imwe
bivuga Yesu bivuga Roho Mutagatifu umuntu akajya akabyemera tuko barambeye tukwisobanura biragoye ngo gusoma tatu tagacu biragoye niyo mpamvu ubu ngubu none gusoma tatu tagatifu biragoye niyo mpamvu ngubu nzemera abo ministre ucyako gusobanura Imana imwe byakorohera ucyako nabyo byoroshye Imana kwemera ni Imana itanga kwemera ni buhoro buhoro ha ni Imana ushatse kuyimba ni wayo ugiye wabitekereza deko nuko ubona kira turumbutse kandi ushaka kurara ureba ngo uregeje Imana yaremye ijuru n'isi wayumva sinje kwihakana ariko kumwa ngo ubwo ntashaka kwemera ubutatu butagatifu Imana imwe banze yo nayemera ariko nenda kumenyesha ngo ushatse kwemera n'ubwenge bwawe bukeya buciritse ubwenge bwawe n'Imana ntiwayo niyo ngo ubone ndiyobe hanishya ngo mono ushaka ko Imana ari ubutatu butagatifu buriho effectivement les témoins de Jéhovah sont de la même façon nabo bameze gutyo kambara karuvati nziza bakigisha ariko ntibemere Yesu Kristo bemere ko Yesu Kristo ari Imana hari abandi baje baroze kwa ugasanga abantu nujya mu muryango ukabona ibintu biriho umuntu agupropoje ukwemera n'unagupropoza n'ibyo azaguhemba manakaguhuga ngo emera n'uzara ntaguzakena soba tugwa amafaranga ariko ku isi ko tubaho Yesu Imana yabwiye Adamu ngo uzajya urya wiyushya kuye ça c'est normal abwire va ngo uzajya ubyara urushye umuntu wese ukubwira ibintu bitari normal ngwino ngo amafaranga y'ubuntu umuntu agwa amafaranga y'ubuntu gute amafaranga kuyabona nuko yavunikira akugiriye muwe wi ariko kuvuga ngo ngwino uje mu gishinga mu muryango nashinze none mbone kuguha amafaranga ariko condition ugomba kutemera ugomba kudasenga hari n'abajya gusenga inzoka ngo zikabari gatagwa ko baba amafaranga hacyo yakumarira ubutunzi bwiza nubwo umuntu agezeho kuneza ntagara ubwo agezeho kwajya muri roze kwageze mu framason mvuma framasonerie munako propose ikintu ro proposa un chateau ukajya gutura muri chateau turo muri chatu taruhiye gute ariko ngo ntuzongere gusenga uze ngo uhicumbi tube sans papier nkubu nange bironyoze kuncuka ariko ntu ariko uze rwose ntuzongere gusenga guhinzu tsabwira uti nzowe yijyana ariko nkomere kukwemera kwanje ayo association yose nandi ntashobaye kuvuga agezweho ASBL menshi cyane sitwa na Amerika en Europe, surtout dans les pays occidentaux, à proposer aux jeunes la richesse, à l'écoute à la richesse, à la richesse, bidasobanutse babamo kandi imiryango ishingiye kuri la puissance mondiale kuri le pouvoir mondial usanga arabayoborisi bino byakora n'ukuntu yari imeze corona iza umunsi umwe ikagenda umunsi umwe bakayibagirana corona bakayivuga ukabona Bill Gates yije ngo ibyo tukatari muganga Bill Gates ko atari OMS Bill Gates aza muri corona gute birigeta zo muri corona gute niba atari ikintu kivuye kwa shitani inkingo z'ibinkingo abatazikingiza bumva ko ubuse babaye cyo batari kingije nene bagize gute sesa ntibarambiwe ndame simvuze ngo ntibari kwikingiza n'ubikingira akoze cyano je ne suis pas contre le vaccin je ne suis pas très très pour le vaccin je suis pour la liberté de chacun kiyikiye ukwishyira ukizana kwa buri muntu n'umutima wiwe agakora ikimuri ku mutima pas forcé ariko niba bakire baraforusaga c'est que c'était quelque part une œuvre satanique ubundi rero ibi ntago hazabirangiza hari ibindi biranga ubuyobe impigi
je manque le latin et le français, ariko nuko ambara mahembe, kwambara quelque chose ngo gitere ububasha. Et quand il lit le livre de Maccabée 12:40, batubwira uko byagenze mu gihe cyawo wa Maccabée nyine. Ari umuntu wadusomeye Maccabée 12:40. Hagira dusomera de Maccabée 12:40. Nuko ngo babegure basanga mu myambaro yabo ya buri muntu udushusho tweguriwe ibigirwamana by'Iyaminiya, kandi amategeko yarabibuzaga. Abayahudi babibonye nta n'umwe wari ugidishidikanya ko ari yo mpamvu yatumye bapfa. Iyo ni ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Bisubiremo, ngira nsubiremo. Nuko ngo babegure basanga mu myambaro ya buri muntu dushusho tweguriwe ibigirwamana by'Iyaminiya, kandi amategeko yarabibuzaga. Abayahudi babibonye nta n'umwe wari ugishidikanya ko ari yo mpamvu yatumye bapfa. Urakoze ijambo ry'Imana. Urumva bari abantu Isuri Martiri d'Israel, bari abantu bari baranze guhakana Imana. Ça nous rejoint. Bari abantu bari baranze guhakana Imana, bagomba gutanga ubuzima bwabo aho kugira ngo bahakane Imana, aho kugira ngo bature ibitambo umwami. Ariko nabo babasanganye udushusho ngo twibigirwa mana tw'Iyaminiya. T'imagine, uyu munsi ni ngewe ndasenga nambaye neza, ariko ababyeyi banyambitse akantu ngo ni la force. C'est une force qui me guide. C'est contre toutes sortes de poisons. C'est contre, oui, non, ukagasenga inyuma hari ishapure mugabo d'assista ceinture bakakwambitse uri motoya ugende wongera agashumi mugabo n'ubura cyakambaye. Ce n'est pas croire en Dieu. Aimer Imana kushobora byose. Nimera ko Imana iri avec moi pour me défendre. Aho nanyuze hose ni Imana, ntabwo icyo nambaye ku kaguru, ntabwo icyo nambaye ku kaboko. Ubutungu yagendanaga ngo inkoni irimo ngo imitsindo, ingofero irimo imitsindo, ariko na pas été le matériel au Congo. Ya mitsindo yagiye hese. No. Ako kuki abantu bayoba? No. Kuki abantu bayoba? Emera Imana nta kintu gifite imitsindo kibaho. Ntacyo. Si ce n'est la croix peut-être. Ariko nawe ntuyifate nk'intege. Uyu musaraba iyo nkubonye unyibutsa Kristo w'ubambweho. Ntabwo ari intege. Ntabwo ari ikintu mbona kidasanzwe ko inkuba itazankubita. No. Je te dis franchement, non. Intege, ibyo byose wambara amahembe. Hey, akoko tu ceinture. Ariko ibyo nibi, ça c'est satanique. Je vais revenir ici ku kintu bamwe mu ntemabuye na sakapurari ni nziza. Sakapurari ni nziza cyane, ni nziza pe. Itwibutsa ko twayibutse umubyeyi Bikira Mariya, ikatwibutsa byinshi. Ariko ngo ufite amasezerano menshi kuri hano, bashaka kurangamira amasezerano bakibagirwa aho ayo masezerano ava. Ngo umunsi wapfuye wambaye sakapurari ntuzatinda muri purigatori. Tuzi ko kudatinda muri purigatori gukora ibikorwa byiza, sur les vertus, jya mu rukundo, jya wishimye, jya ubabarira, jya ukora neza, ukunda Imana, ukunda gusenga, ibyo nibyo bizatuma udatinda muri purigatori. Ariko ko ntazatinda muri purigatori ko nambaye sakapire, no, erchifo. Kora ibyiza, nawe uri sakapire yakubera imiki. Je m'excuse. Kora ibyiza. Aba yambaye ntabwo rwose mumbabarire, ntabwo mbanga, ariko mubane mu rukundo. Bo mu rukundo babarira. Senga na sakapuraru yambare. Nuyikomo, nuyikora umbe ko umubyeyi akuri hafi. Nuyikoraho wibutse kugomba gusenga. Nuyikoraho wibuke ko umubiri wawe guriwe Imana. Ariko ntagere sakapurari.
izakujyana mu ijuru ni ibikorwa byawe gukunda Imana kwegukira Imana kwemera Imana bityo nazajya nikorera ibyo nshaka nkayigura nkazanyambara nkavuga ndi ubungubu cyarakemutse ngomba kwegukira Imana Yesu yaravuze ngo guhera ku bwo Yohani Batista ingoma y'ijuru iraharanirwa ngo ariko abayikukana nabi byihare ntagaruka kwambara sakapura no kwikukana no gusenga ibiheko mu kirundi impigi ni ibiheko mu kirundi merci kuba warakoze icyo ikwibutsa umubyeyi Bikira Mariya yakoze ibyo yakoze nawe ukabikora yari umubyeyi uciye bugufi yari umubyeyi ushyingura byose ku mutima nawe niba ushaka kumerita le mérite nk'iza Bikira Mariya banka Bikira Mariya ce n'est pas porter seulement mais agir ishapure ushyira ku kibyimba ngo kugira ngo gikire senga imana yakigukiza jya kwa muganga hagukiza ariko nago uzafata ikibyimba gutambika ishapure ureke gusenga ngo no bibiliya ukayisegura n'abarokore barabikora kuko urwaye umutwe yo kwisegura bible no imana yagukiza uko byo kwisegura bible isegura umusego bisanzwe unywa amazi unywa imiti ujye kwa muganga utabaza imana ariko wifata ibikoresho nkaho ari impigi ari ubuyobe si byo bikiza kiza ukwemera Yesu ati mwana wanjye ukwemera kwawe kuragukirisha arakari bimbona avuze ngo ndaza kwaribira kabarokore ngo karavuga ngo umvise ko yazageze Yeriko hari abantu benshi cyane irataka cyane iti Yesu Yesu we mwene Dawudi mbabarira ndimiransetse yari impumyi Yeriko yabonye Yesu irataka cyane iti Yesu mwana wa Dawudi mbabarira ari umwana wa Dawudi koko Yesu mwana wa Dawudi mbabarira Yesu aramwegera ngo aramubwira ukwemera kwawe kuragukijije ntagari ukwambara rero kwisegura ishapure kwisegura ibibiliya ntagari ibyo bizagukiza ukwemera kwawe genda bikuba ukubyemera ese wemera ko Yesu akiza Yesu arakiza Yesu ni umwemera ko akiza zaguti Yesu nzi kuzabikora Yesu nkiza Yesu zagukiza ntago uzakizwa no kwambaye akantu kuboko agatsindwa n'Imana urapfa se umwana bakantu bakakambi ku mwana ngo amaruzi batamufata ntagire imyaka itanu agapfa bakamushyingura kagira inkuru ko se abatwambaye bakanapfa bangana iki yerekana ku musozi ntimurambirwe ubuyobe ni bwinshi rero nta wabuvamo ubwacu ubw'abacu ubw'abaturanyi ubw'abakire ubw'abakene ubuyobe ni bwinshi ikibazo ese tubanire gutabayobye ese tubatera amabuye ubu hari abantu muri mugiye guhita mucikamo ibice narababwiye padiri yabambwiriye nawe naje kubwira nta wantumye navuze icyo ro mutagatifu amaye kuvuga ubwo mugiye gucikamo ibice no mwicikamo ibice ni mukundane tubanire gutabayobye ni tubakunde Yohani 13:34-35 Jean 13:34-35. S'il y a quelqu'un qui a la Bible en français, peut nous le lire. Jean 13:34-35. C'est la réponse. Évangile selon Saint Jean 13:34-35, deux versets. Alors, dans n'importe quelle Bible, alors, s'il n'y a pas le français. Jean 13:34-35. Mbahaye itegeko rishya. Nimukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze. Icyo bose bazamenyeraho ko muri abigishwa banjye nuko muzaba mu n'urukundo muzaba mufitanye ijambo ry'Imana turishimiye Imana
je ndabahaye itegeko rishasha nimukundane nkuko nabakunze nimukundane namwe urukundo muzokundana nirwo ruzomenyesha bose ko muri abigishwa banje abo bantu rero bayobye tugomba kubakunda tugomba kubagirira neza baba yahudi baba makabe twumvise basanze ngo bafite utuntu mu mpuzu zabo baba turi igitambo cyo kubasabira bavuga bati na bacu barakosheje none reka duturi igitambo cyo kubasabira kugira ngo bahinduke imbere y'Imana twumvise ko Imana ikunda abantu bose ngo tumvise ko Imana ikunda abantu bose nabo bayoba ubatera amabuye burasa yoba kuba ko hari uwabi hari abayobe nibagiye kuvuga hari abayobe tuvuga ko abayiwanyu bari abapfumu abarungi se navutse mu Burundi cyangwa nawe baragubambishije baragutambye noneho ugasanga ibyo bisigisigi ibyo muri famiye by'uruhererekane bigukurikirana ibyo nabyo bibaho ntabwo nange nagutera amabuye kuko nge niba nsenga iwacu wenda batarabikoreyemo ce n'est pas le mérite c'est la grâce ariko wowe wabikuriyemo nawe le seigneur t'aime niba ugize imana ukagaruka nous sommes contents de te recevoir ariko se twebwe turi iki ko natwe twatarabikoraga kandi yenda hari ibindi tudakora neza tubane rero mu rukundo avec tolérance tout le monde est pitoyable un protestant est pitoyable un catholique est pitoyable un musulman est pitoyable tout le monde est sakwiye kugirirwa imbabazi n'importe qui est pitoyable non ngo wa wundi sabira tukaba turira igitabo ukundo ese twebwe tutayo le vrai témoignage qui montre que nous avons la vraie foi c'est l'amour entre nous c'est l'amour entre nous c'est la mesure de tout rukundo mu muco dans la culture kundaso yo vuze umuntu avuga ati nitakundase harabata bakunda kuko babanze babihakanye hera kubyaya rakujugunya kunda nyoko haryo ucyaka babanye nabo abantu batihakana je de témoignage que je vous donne byabaye byose mama wawe mukunde témoignage yo mu Rwanda ni wacu hari umwana wabyawe n'umukobwa imyaka 18 uwo mukobwa amaze kumubyara abanza n'abyaranye n'umuntu utari umukire cyane ara amujyana kwa sekuru arongorwa n'undi mugabo w'umukire atererana uwo mwana yamusura umwana arakurarirwa no kwa nyirakuru ubyara nyina arakura nyina ntamusure ntamugereho n'abandi bana ntibamumenye arangije mwana kandi n'umuntu uri iburayi uwo mwana arangije aza gukura agera nini burayi noneho ageze n'iburayi rero hano bagira ngo bageze iwabo w'ibintu mama waramwibuka akajya muhamagara akajya mutabaza ati rwose ntabara nagize ikibazo narwaye umwana wanjye kandi ubwo ntiyamubwiye nase ko n'ubuhamya namenye byarambabaje cyane amazina sinyavuze kuko yenda mwahita mubamenya ariko n'uramwe murabazi ariko nk'uwo mwana eso uramusaba azakunda nyina gute amwange se jusqu'à la fin n'ese wakwanga nyoko n'ese wamukunda kandi yarakwanze ariko icyo dutegetswe ni gukundana tugomba gukundana nta kindi tuzi ni gukundana na mvuye mu butumwa mu majyepfo mu Faransa même témoignage ça m'a fort retourné mu kobwa umu portugais umubyeyi umufite imyaka hejuru ya 70 nawe ari mutoya bamujyanye yabyawe na nyina kiri iwabo nyina mugumisha iwabo bamukura mu ishuri bakamuragiza intama icyo yibuka cyamubabaje excuse moi
Excuse-moi, je reviens. Icyo yibuka cyamubabaje rero cyane cyamubabaje ngo nuko yajyaga aragira intama aduza intama ngo zimusumba yabaga ari imbere ngo intama zirenga ijana intama zimusumba ngo ntabwo yajyaga umuhanda ngo kwirwa gukora umuhanda akorwa imihanda amaze ku myaka 16 naza kuza mu Bufaransa aba umukozi w'ahantu imyaka nk'itatu umukozi wo mu rugo aza ku muntu ukomeye aza kugira abakozi kukwera nese uwo mwana yanga ababyeyi ngo nuko nabo bamwanze kunda kunda nta mpamvu kunda uwaguye umukino nabo bayobe niyo wa mwamu udahuje ukwemera urukundo niyo mesure ya ku munsi w'urubanza tuzabazwa ngo twakundanye dute yote munyari zankoze ku mutima yenda ufite abuzukuru bagiye ba mizirima cyangwa ntibanasenga ubwo urubinginga nimusenge nimusenge abantu bana banza gusenga ariko so gukora iki ngo bakundishe gusenga wowe uberera imbuto urasenga ku buryo abantu babikunda ese uhuza ubuzima bw'isengesho n'ibikorwa ku buryo nabwo ati nyogokora afite imana idasanzwe kuko iramana nyokuruta iyobotse twatwara hombye ariko urasenga warangiza nyine ukajya no matiko ugasenga ukabwira ko ariho batagomba kubabarira ugasenga bakabona ubwo kwemera ko kuracira senga uhuza ibikorwa byawe n'isengesho bityo bazigarura niyo bana nayo byo badushaka gusenga ntabwo bagomba kubizira ahubwo bereka urugero rwiza hari abana bavuze akantu karambabaza ngo iyo mama avuye gusenga nibwo azavuga nabi cyane orara rwose abo bantu basigaye mu rugo batagiye gusenga wabarushije iki kugira ngo ubahindure nuko ubuzima bw'isengesho bwawe buzahura n'ibikorwa ubamo nuko ubaho ubuzima ntihabe abantu babiri muri wowe muri njyewe ukwemera kube conviction kurenge umunwa kube ihame muri twe kube ihame muri twe que la foi dirige les forces de tout notre être intérieur. C'est possible, je le crois. Gutungurana bibaho mu buzima nta ngeso utareka bibaho kugira ngo abandi babashe kwibona ingeso utareka ari ingeso zikomeye hari ingeso zikomeye kureka ingeso yo kwiba ingeso cyane y'ubusambanyi habuze guhakanira umuntu mwasambanye noneho yakugoroka ubwo uti no maintenant je ne veux pas ni urugamba nta ngeso ariko utareka kandi icyo gihe ukaba wamaze ukwemera nta ngeso utagusebanya igihe cyose kuko ngo singisebanya abantu batangira gusebanya kuko ngo niba mutangiye gusebanya ngiye ntabwo ndi kumwe namwe no. Hari umupadiri bajya bakunda kuvuga musenyeri bavuga musenyeri nawe akavuga ati musenyeri wanjye tuganira ibindi niba mutangiye gusebya musenyeri njye ndigendeye ntawe usebye uko buti ngeze nzongera kwicara mu nteko y'abaneguranye abantu buri cyo buganira ku buryo muhura mukavuga umuntu mukavuga nk'abantu icumi ese ubwo wowe iyo utari kumwe nabo si wowe bavuga ntugataramane umuntu kuko nawe ufite ibyo bagutaramiraho nta ngeso umuntu atareka ntayo ukemera kuba ese wakwemera gupfa bivuga uti ubusambanyi muretse ubanza ntabaho ubanza no byashoboka ko wabaho kandi waraburetse tolere excuse fais de nouveau départ ne tue jamais le vivant hari igihe twica abantu bakiriho sinzasubirayo wagiye gusura abantu ubona uburyo barera umwana ubona baramureze nabi ubona abantu babo batumva abantu bari bakosorwa nanjye sinzasubiza abana banjye batotozi ukaba kandi ubwo ni muri umuna wawe ubwo ni mukuru wawe azibana nanjye nzibana non et non ton frère est précieux ta sœur est précieuse et ta sœur est une perle à ne pas perdre kuko nawe ndi murumuna wawe uzagira nawe ndi mukuru wawe uzagira
C'est ça. Umuntu ahora ari mari ikomeye. Yee, nateguye rondo ndabirangije. Nimukomere ku mana. Nimukomere ku mana igihe n'imbura gihe. Mukunda imana ku buryo nta cyaguhungabanya. Ukunda imana ku buryo wanayipfira. Ukunda imana ku buryo umpadi yarigishije jo bundi ngo hari igihe wakubaza ngo ngo umuntu wawe n'imana ikagukurira ikintu gikomeye. Uburi no kubisobanura abantu. Niyo ngo abandi bayivaho nge sinzigira kuvaho nyagasani. Komera ku mana ugire urukundo mufitanye atari urwo wasomye mu gitabo atari ya credo nawoze mvuga urukundo wo ukunda imana mwifitanye. Hari gikunda n'umuntu abantu bagasha kwivanga mu rukundo rwanyu bakabateranya ntibikunde muri abantu nimutandukane nawe kunda imana kuburyo nta gutandukanya nayo. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit.